se sanze warugiye amakuru muraho neza dusubira mu rugo se ewe ntago ari ngombwa kwicara buriya hari amagambo urabizi ko ndi inshuti yandahira hari ikintu yambwiye cyambabaza numva ntakiherera akamamiza ate umva yarambwiye ngo azagukora akantu k'agakoryo ku buryo bizakubabaza kandi uzabyumva akomeze muti abona umugezwa n'umunwa w'ubundi uri posta aragutumye umva kubwira n'undi munsi ntukivange mu byanjye nandashishwa Sheri umeze neza nyine nagira ngo usezere ndagiye Sheri hata nakubeshyaga na nyine dukore nyine gusuza ndagukumbuye ndakumva urareba hariya akayira kaherera ndahabona urahabona ukagenda ukagera hariya ku rutoki ndahabona kuri ari metero 70 aha hose iki kibanza nicyo naguriye umuhungu wanjye nashaka kumwubakira inzu none se ntiwari ufite abana babiri Felicien reka nkubwize ukuri ndakumva uriya mukobwa agiye kunanira muri make ntabwo turi kuvuga rumwe namugejejeho umushinga wanjye gusa n'undi mugore ndakumva yaranyirengeje nuko nabaye se nyine hakazamo n'ikinyabupfura ariko ubundi ntabikozwa habe namba sibyo ko ntago namurenganya ubugare n'ubuganyina neza bura na nyina niko yarateye je numva niba yarakubuje mukamwaragiye inama numva ntacyo bitwaye ko numva umukobwa wawe nyine yabaye bamba mushiki wawe abivuga hiye we narayimukojeje ariko none nahise numbona ni umusazi wagira ngo sinzi ikindi bintu biri kumukoresha wowe none uzi ukuntu yambwiye ngo okay ngo gushaka umugore ntabyemera ngo kandi nimbara namushatse nza n'umugore utabyara ibaze ngewe Karisa n'ubu bwema n'ubu bukaka n'aya mafaranga ngo ngende gushaka umugore utabyara kubera iki umuntu kugira inama yo kubyara bakeya aba ari umuntu ukomeye aba ari inshuti yawe nuko abashaka gusigasira wa mutungo wawe cyane ko uyu munsi gahunda ya leta ari yo kubyara abana dushobora kurera ubuzima burahenze Karisa bisaba kuba twabitekerejeho neza reka nkubwire ikintu nge Karisa sindi igicucu ku buryo najya afata icyemezo cyo kuzana umugore ntafite ikintu kizamutunga ntafite ikintu kizatunga abo bana ngende tayari yuko niyo nagiye abandi bana babiri nabona ikibatunga iwanjye nta kintu kibuze ariko Karisa ayo mafaranga uyateganyirije abo bana nabo bakazajya ahantu hose wumva bashaka pana kuyabyara abandi bana numva ari bwo buryo bwiza ibyo ngiye narangije kubipanga n'ikindi kintu nakubwira ni kimwe nge Karisa nafashe icyemezo baragifasha nafashe icyemezo nakirangije n'Imana zakwibumba zikabeshana umugore nzamuzana byararangiye Karisa nta kintu narenza ushirurame mukiye usko nandi mu bihe bibi ugura mutsantinda kuko nazabigenza gute humura Sheri rwose nta kibazo cy'u wanjye ubwo kumana kanya kuri rwaye iki ndahira umwana w'abandi ndahira umwana umugize ute ibyo se birakureba dore ko akanura amaso kandi wa muhungu ugiye kutunanira umwana w'abandi se so wanjye n'uwawe se wamuhawe nande kurya ubukwe bubisi gusa umva bizakugaruka shirivuye hise mvuye mu rugo nje kura ku gakapu abantu cyajijisha akanya wanijisha n'ugusubiza done umeze neza shaka ikibazo kanya umeze neza nyana nshuti yanjye ndamusa umuntu warisi uri inshuti yanjye ntacyo nakufisha gusa umvuye kwande siko twaryamanye ubwo mfite nuko n'ibindi bihe bibi gusa musakurusha agakingirizo agakingirizo k'iki mva mbese umukobwa ungana nkawe uzi agakingirizo kagufasha kwirinda gutwara inda z'indaro kwandura virusi itera sida n'izindi ndwara zakandurira mu mibonano mpuzabitsina
gusa uzamubwire ujye kwa muganga mwipimisha. Shora umugeni ntayifite. Yakomise mbona nimero yo hanze mpita mbikeka ko ari wowe wagezeyo. Sharman shimishe ndumva nkukumbuye. Ubusa hameze gute? Ndabyumva mana kurumeze. Akazi shiri tubeshye wasanga ari nacyo papa yagushakiraga. Era kubona akazi uzagaruka shirirwa bibona akazi ubwo ntujye kunsiga. Nibyo shaza gumunzirikana siko. Ndo gukunda. Hello. Uko muri nzu ngiye kurikira uze w'urupfu rwawe. Ese wabuze n'umuntu ubona koko umukobwa ungana nanjye ndiho gusiga inzu nkajya kureba ahantu ngo z'abantu nzaguma hano nzashaka umukozi niyo munsi nagiye ntikuraguye siromba n'ibiti bigeze ku birenge ariko numva bimbishije amahoro. None se ubundi nambaye ubujipo buhenure wowe wasangira amatsiko ki yo kureba imiterere yanjye ariko buri kera hari kera kigaro ninde wari mukuru cyane muri kukumana wari mukuru cyane umese reba uyu mwana ufite ureba no kurunga Ukabona washaje ibintu mu maso byaraje. Reka nkubwire respect ni ukuri mbabarire kuba muvuze mu izina ryawe ukikiye ntabwo nzi ko wari ukameze kumbwira amagambo nk'ayo nk'umuntu w'inshuti yanjye ntabwo ari kukubahuka umuntu uzi ko mvuye mu rupfu rwa mama. Mubusizi biki kumva binuka urumva rero ko rutagifata amavuta no kurenge usigaye ubona urwaye ntazi ukuntu umeze nibi mama amavuta serananiye nsigaye zigakanukira ikindi nsigaye zigaruka utundi amavuta nagusiga gukira umwana muto kugeza ubaye inkumi mujye kujya kumukotora ariko ntabwo reba amaze mubaza nta gakuru kayashite ndahiro bacagira ifone yanze guca kubera ndahiro yakubeshye yagiye ashwanya na papa we arangije arakubeshya ngo yagiye kumureba
aho ntabwo ushaka kuzarira mu myotsi. mama sinakwiye kundarira nkunda ibyo byose mbwira simbyumva Ndahera gukunda. nkunda noneho kibera inka muri kuyotera ku irembo muraho Ko rumaze igirira. hari hashize igihe byo nacururizaga hepfo hose tunagera naho imyenda yashize ariko iyo nari naratumije Dar es Salaam ngiyi nayize reba noneho amakuvurori y'akataraboneka iki ni icyatsi kibisi cyane urabona ukuntu isa neza rwose ni keza terura yampa rwose naguhaye irimo agakororombyi keza k'ubururu ubu urabona ko ari umweru rwose ni umweru mwiza cyane urayampa rwose meza niyo y'abazunguzayi icyo ni igitekerezo mfite ku mutima ndetse ndashinga ikaci Urabikomeje. ni impamo ya mungu Wabaye nk'umwana. Gusa hari n'igihe igishoro kiryo ukakimara. ndabizi Kurya cyangwa inzoga. oya nabonye zimpombya naraziretse Byiza. Ukaza nkagura amafaranga ukongera ukajya kurangura. Ukayansubiza igihe wambwiye. Niyo mpamvu yongeye nanjye nshaka kuba umugore. mama bose birashoboka ubuse amaboko atareshya yageraho akaramukanya Nese urabona uko ngana gutya ngiye nakubeshya cyangwa nakubwira gutyo ibyo bintu nk'ibyo. oya mere ntiwabeshya ariko se mu bakobwa bataha ko mbazi aho kuko ninde nashobora gutunga muri Nshaka kuguha akanyana. oya Kuguha akanyana. ayo